Nitwa Pasiteri Niyonzima Jean Damascene, nkaba nari muri FDLR nk'umukadire politike nshinzwe renseignement intérieur, nkaba mbere y'intambara nari assistant burugumestre wa commune Kinyami, nkaba narinjiye muri FDLR mu 1998. Natahutse muri 2023. Icyari cyatumye ntindayo cyane cyane cyari ikibazo cy'ubwoba. Noneho ikindi kubera ko nari umukadire politike, hejuru y'amasengesho twagenderagaho na ideology twagenderagaho, numvaga ko ntagomba gusiga abandi ku rugamba, ngomba kuzatahana nabo. Ibyari bikuye muri ayo masengesho, icyambere kwari ukubwira abasirikare n'abanyepolitike n'abaturage ko Imana yaduhaye igihugu. Imana yaravuze kandi Imana ntiyivuguruza, iyo ivuze ibyo ivuze birasohora. Ndetse mu rwego rwo kugaragaza ko ari ibintu bifite agaciro, twiyitaga Abisirayeli ba kabiri. Uko Abisirayeli banyuze mu bibazo ko natwe tugomba kubinyuramo, ariko ko nk'uko babonye bageze mu gihugu cyabo, ko natwe byanze bikunze ko Imana yasezeranyije igihugu cyabo ikakibaha, natwe kuzakiduha. Icyambere kubera ko hari ideology y'ivangura, iyo ngiyo niyo yamanje kwigishwa. Bumvisha abantu ko inkotanyi ari amwanzi, ari bagiye kugarura ya ngoma ya kera. Noneho ibyo bimaze kuvaho, biza guhuzwa n'amasengesho. Iyo babaga bagiye gusenga, bagombaga abanyepolitike n'abayobozi ba gisirikare barateranaga, bagategura gahunda y'ibyo bagiye gukora. Bamara kubitegura, noneho bagahamagara abanyamatorero, bagakora icyo bitaga ecuménique. Ecuménique ni ukuvuga ngo ni guhuza amatorero yose bagasengera hamwe. Noneho muri uko gusenga bagategura abantu bagomba kwigisha, ariko cyane cyane abagomba guhanura. Abo bagomba guhanura ni ukuvuga ngo bajyaga imbere bagatangira bagatigita, bakuzura umwuka, noneho ubwo akagwa hasi, bakamworosa ikiringiti, agatangira agahanura, akavuga ibyo bya bindi bateguye, ariko akavuga ko ari Imana irimo kugira gute kubivuga. Abantu bose bagatega amatwi wa muhanuzi urimo guhanura, noneho ibyo avuze bakumva ko ari Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru irimo kugira gute, irimo kubivuga. Kubera ko we yabaga azi ibyo arimo gukora, ariko abandi bakumva, abarimo kumureba bakavuga bati Imana uyu munsi yatugendereye. Ibyo avuze rero bakayifata nk'ihame. Hari abayobozi ba politike n'abayobozi b'igisirikare babaga bateguye muri ho komandoma. Noneho ibyo bamaze gutegura bakaza kubibwira abanyamasengesho, abahagarariye amagrupe, kuko habaga hari amagrupe y'abanyamasengesho. Noneho muri ya magrupe y'abanyamasengesho niho havaga abagomba kujya guhanura muri cya giterane cy'abantu baterani, kuko iyo ecuménique yahuzaga abasirikare n'abaturage n'iki bose bakaterana. Noneho wa muhanuzi agahanurira muri icyo giterane, bose bakabyumva, bakumva ko ari Imana irimo kubivuga, ariko byateguwe na ya etat majoro, na ya komandoma, n'abanyepolitike bahuye bagategura gahunda y'ibyo bagiye gukora.
njyewe nabaga kwa General Rumuri, yari uhagarariye, niwe muyobozi wa FDLR, niwe perezida wa FDLR. Ariko muri Etat Major ni ukuvuga ngo ubu ngubu iyoborwa na Pacifique, ariko no kubwabemera n'ubundi hari ayo magurupe yagendanaga nabo, ayo magurupe ndetse yagendanaga bemera bamaje kumufata. Abenshi bamaje kubona ko bibakomeranye, bahita nabo n'abari basigaye mu ishyamba bahise binjira mu gihugu barataha, kubera ko babona ko ibyo bakoze nyine bigiye kuba abasirikare bo hasi bashobora kubagwa nabi bakurikije ibyo babahanuriye ko bidasohoye. Bakavuga bati ubwo bidasohoye hari igihe twasubirana nabo inyuma bakatwicira mu nzira, bahita bo bataha baza mu gihugu. Ni ukuvuga ngo igituma abanyamasengesho aho bungukiraga, aho twungukiraga cyangwa se aho bungukiraga, ni ukuvuga ngo babayobozi, buri muyobozi yabaga afite igrupe y'abanyamasengesho. Iyo grupe y'abanyamasengesho yagendanaga nawe ni nayo yahanuraga mu mwanya mu cyagiye babiteguye. Noneho iyo grupe yabaga itunzwe na wa muyobozi ibana nawe, ndetse bakaba bari bafite inyungu nk'ibyo babibye, ibyo bagize gute. Iyo bajya kubitanga bamanza guhereza abanyamasengesho, bakamanza bakavanamo ibyabo kurya, bagasanga arimo gusangira na komanda. Mbese yabaga nawe ari nko komanda, noneho ibyo avuze bakaba yabiganiriye na komanda, akaza akabibwira abahanuzi kugira ngo babihanure. Ariko inyungu bari bafite nuko yari mu buryo bw'imibereho no mu buryo bwo gufatwa neza n'abayobozi. Ikintu cya mbere cyatumye nza mu Rwanda, ubwa mbere namanje kubona ko batangiye gucikamo ibice batagihuza, kandi ndareba nsanga n'ibyo birirwa barimo gutwigisha, nsanga mu mikorere barabivuga ariko mu mikorere ntibahuze. Ugasanga hagati y'abayobozi nabo ubwabo ntibarimo kumvikana, abayobozi batangira kwicana. Ugasanga hari umuntu runaka baramwishe, undi kumva ngo runaka bamwishe. Noneho njyewe ndavuga nti aba bantu barimo gukora gutya singomeza gukorana nabo. Maje no kubona amakuru nari mpawe n'umuhungu wanjye wari waratashye imbere, ndavuga nti ibyanze bikunze aba bantu imikorere yabo sinakomeza kuyibamo, mitafata icyemezo cyo gutaha. Hari imiryango wari ufite hano mu Rwanda? Imiryango irahari, abana n'umugore twari turi kumwe twaratahanye. Abanyamasengesho twakoranaga benshi barasigaye. Abanyamasengesho bariyo, ubutumwa nabahereza nuko bava mu binyoma barimo, bakumva ko igihugu, bagatekereza ko iyo barimo kwerekeza nta hantu bazagarukira, kuko aho bari twabasize naho bageze ubu ngubu ni abantu barimo kugenda nk'abarimo kwishora mu mwobo. Bagombye gufata icyemezo bagataha, bakaza bakubaka igihugu, kuko benshi bafite imiryango ino, benshi bafite abana ino. Bagombye gutekereza ko abo bana babo bohereje badafite ikibazo, nabo nta kindi bibazo bagombye kugira, bagafata icyemezo bagataha, bakaza kubaka urwatubyaye, kuko ino ni amahoro, ni umunezero. Nta kintu na kimwe wanenga ku buyobozi, yaba ari imibereho, yaba ari uko bakira abantu, yaba ari uko bafasha abantu. Ibintu byose iyo ugeze ino urabibona, kandi ukabona ko wisanga neza kuruta uko umuntu yahora yirukanka nta gahunda afite, nta bintu ateganya, nta mibereho, ndetse ubuzima. Nk'ubu ngubu nkanjye naratashye marije kugiraho inzu yo kubamo, ariko barikiruke hejuru y'imisozi kandi nta kintu bishobora kuzabagezaho.